أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الذي أكرم الصادقين مع النبيين بالجنة وأشهد أن لا إله إلا الله الذي نهى عن الكذب حتى لا يكتب صاحبه عند الله كذاب وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين sallallahu alayhi wa sallama wa ala’alihi wa sahabihi wa sallama ama baad. Mukuri ashimwe a shi Allah subhanahu wa ta’ala. Imana yahaye ya haye, abin ya kuri ndetse ni ninu ibe mai ko iza baha ijuro” ɗai ta ham yana shi ɗi kan yi imana yabujije kubeshya kugira ngo ejo utazandikwa imbere ya Allah abasobanu batara kuri umubeshya hanyuma ndahamya ko muhammad ari umugaragu we akaba n'intumwa ye umunyakuri ndetse n'umwizerwa amahoro n'abe ku ntwayimana muhammad Salama n'abandi bose bazakurikira inyuma y'imana muhammad kugeza ku munsi y'imheruka bagaraguha abasobanu batanu izi nyigisho nifuje gutanga uyu munsi wa none ni uburyo abantu uyu munsi wa none usanga dukora ibyaha rimwe na rimwe ejo tukabisubiramo rimwe na rimwe ugasanga nta nicyo bitubwiye rimwe na rimwe ugasanga nta no kwicuza ahubwo tugashaka kungikanye rimwe na rimwe tukajya impaka y'uko atari n'ibyaha usanga umuntu agwira ati nkihurira ntacyo bimbwiye ntacyo bintwaye aho rero abantu dutangira kugira ubwoba niho abantu bagira umuntu akabaza arohe ye akagira ubwoba akabaza ati ''esubiye muntu ukora kiriya kintu ukora abiriya byaha azi neza ko imana imureba'' mu isomo ry'ubushize twagaragaje ko tuzabona abasubi hano batanu ariko ndagira ngo nahano twemeranye ngo umuntu azi neza ko iyo akora ibyaha uko yumva uko ashaka aba azi neza yuko imana imureba ese uyu muntu aba yifuza yuko aba amwoherereza ibihano ako kanya kuko hari abantu ubona uyu munsi wa none bagwa mu byaha bagakumya bakibera mu byaha ugasanga niko kubwira imana ngo twoherereze ibihano kuko twebwe turi tayari bagashaka guhangana n'imana ndagira babwire ngo rero imana irabareba imana irabumva imana ntacyo yisoba mu bintu ibyo aribyo byose akaba ariyo mpamvu nkubwira ngo Allah wa ta ubwe ku giti cye arabareba ikindi Allah allasubhanu wa ta afite abamarayika bitwa ingenza kuri twebwe ikindi cya kabiri azavugisha umunsi uyu nguyu tubona abwirabura gacya awubaze amakuru yawe iyi si turiho igomba kuzatanga amakuru abantu ubwacu twirirwana namwe tugomba kuzatanga amakuru yewe n'ibihimba dufite bizatanga amakuru kuri wowe umuntu ajya gukora icyaha akihisha akumva yuko imana agira ngo itamurinda umuntu ajya gukora ikintu

ntabwo abantu bazaba batatu uretse yuko arazaba ari uwa kane igihe muzicara mwongorerana muganira muzamenye ngo arazaba ari uwa kane muri batatu arazaba ari uwa kane waraha musatin iriraho wasadisihu nta nubwo muzaba muri batanu uretse ko arazaba ari uwa gatandatu waraha adinamini rali niyo muzaba bake muri abo arazaba ari muri abo bake waraha akifa niyo muzaba benshi muzamenye ko Allah nawe ari kumwe muri abo nawe azaba ahari wahuba amahaku ayinama akantu azaba hari aho muri hose aho muzaba muri hose mujye mubinyo ngo turi kumwe na aba ndagira ngo buri wese rero yuko aba amureba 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 n'amaso akamenya ngo runaka arimo gukora ibi niyo mpamvu navugaga ngo rero uzajya ujya ukora icyaha uzajya ukongorerana ajya abaza ati ishusho rya aba ntabwo rihumbya ririmo kundeba abarongerakagwira ati ya yara mu yindi sura iyo abantu bakora ibintu nk'ibyo ese bibaza ko imana itabareba ukuri ni uko imana ibareba ibyo bakora byose ibyo bakora byose imana iba iri kumwe nabo nagira ngo rero ngo uzakora icyo ari cyo cyose azavuge ngo imana irandira ni nayo mpamvu abasubihano bataharatwibutsa twebwe nk'abantu dukunze kwirengagiza arakatubwira ati warakaduharira insana twebwe twaremye umuntu wa narama mwatu wasubisubihe nafusu tumenyana cya kintu cyose kizamubuze amahoro ibyo byose ubona uyu munsi wa none byakubuje amahoro arayarabizi kuzabikora wa nahino akarabu i kandi iyo urimo gukora aya marorerwa yose tuba turi iruhande rwawe tuba turi hafi yawe bintu habure ruwaride kuruta uko wa mutsi ujyana amaraso mu mutima iyo bita habure ruwaride uriya mutsi uko ukwegereye wegereye ubuzima bwawe kuko iyo uciye umuntu ahita apfa tuba twegereye rero kurusha uriya muti uko ukwegereye n'umuntu w'imvokorero arasa umuhano batanu ari hafi yawe ubikore nurangiza kubikora ukore ibyo byaha nurangiza kubikora uburyo uti ''ala'' iki kintu azakimbaza ''ala yakibonye'' ni rero icyo nifuza kuri wowe ni uko wagerageza kumenya ngo ngo''ala subhanahu wa ta na ntawe umwiseba ntawe umwisoba aho ariho hose aba arimo kukureba'' ni nayo mpamvu ''ala subhanahu wa ta kugira ngo akwereke yuko yaturangije yadushyiriyeho ingenza zabamarayika ingenza zabamarayika afata umumara y'ukumwe amushyira iburyo afata undi amushyira ibumoso wenda aba uravuga ngo wenda ntiyanditse ntiyageze ati reka nkubwire ngo ufite ingenza ebyiri zikugendaho urinjira mu nzu zikinjira wakinjira mu kabari zikinjira wakinjira ku mbana zikinjira nta hantu ugomba gusiga aba mumara y'i kabiri ku ruhande rwa tugiriti ibya tara karir iyo baje bagusanga babiri aba ngabo anirya wanishimana umwe akajya iburyo undi akajya ibumoso icyo bakora ni iki mayafurimenti kawuni iraradayih rakibuna atidi akazi abo bantu nta kintu na kimwe uzavuga uretse abangaba icyo bashinzwe ni ugukurikirana ibyo ukora bakabyandika bakabifata bakabyegeranya nta kibisoba rero horande akaguha ikinyabiziga ntabwo ari abo gusa hari abandi benshi ariko ababicyo bashinzwe ni ugukurikirana ibikorwa byawe bya buri munsi aho winjiye hose uzahabasanga uzajya hejuru uzahabasanga kuko uba uri kumwe nabo ni nk'igicucu cyawe ntaho bagikwepera igicucu urinjira kikinjira wakicara kikicara nabo bamarayika ni uko nta na kimwe uzakora batandika menya rero ko ukora ikintu cyiza uzavuga uti banditse ukore ikibi uvuge ngo bamaze kucyandika abona nabo bamarayika bakugenza qurani kkubwira iti ikubwira abamalayika wa inna alaykum la hafizin mufite abamarayika babaronda ba, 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 aho mujya hose bingenza kiraman katibina akazi kabo niukwandika gusa yalamuna ma tafalun ibyo mukora byose barandika ngo nta kintu kizabisoba ibyo ukoze byose barandika ibi rero ndagira ngo arasu bihano batara akora ibingibi kugira ngo ukwereke yuko niba ukora icyaha ujya umenya ngo arasu bihano batara abagukurikirana aho marike tuvuge ko batanditse da twari tuzi ko wenda wenda nabo wenda ntubareba ngo ubandika ndagira ngo uyu munsi mubona mu gitondo iyo bukeye uwo munsi ukaza ndagira ngo nawe uburyo uzanywe na misiyo ntabwo ari ugucyamukira gusa biriya ni ibimenyetso by'arasu bihano batara uyu munsi na wo nkuko tugiye kureba imvugo ya hasani urubasari ndahimbaho ura ni utubwira yuko uyu munsi nawo ari ingenza haravuga ko ari hadisi ariko ukuri ni ukora amagambo ya hasani urubasari ni ukuvuga ngo ubu yaratubwira ati uyu munsi uyu munsi uza ari ingenza ugomba kukugenzura kugeza ku gato na kanini ntabwo uza uzabahise niba utazaba mu gitondo uzabaho nimugoroba ahantu uzaba nta ha, munsi habahe hasan basari ratubwira ati rahimahullah ma min yawmin yunshaku fajuruhu ngo nta munsi n'umwe ubone igitondo gitangaje hariya ila wa yunadi uretse ko uwo munsi utera indi rugahamagara uti ya ibn adam yewe mwene adam ana halkun jadid ngyewe ndikiremwa gishya wala amalika shahidi ku byo uribukoreho uyu munsi uribinkoreho uyu munsi ngewe ndagira ngo nzakubere umuhamya fatazawutse nshake impamba nkoremo byiza ushakemo impamba kubera iki faini kubera ko ngewe izamugoye tu nindamuka ngiyo ukabona ndarenzara arudu irayo miriki yama ntuzongere akumbora kugeza ku munsi y'imheruka bivuga yuko niba umuntu afite ingenza y’abamarayika akagira ingenza y'umunsi ndakeka ko ibintu bikomeye umuntu yarakwiye kuzajya yicara akavuga ati ndakomerewe none se umunsi runo ugenda ukanahangira amakuru ibyo biragenda biti ibyo rero nagira ngo buri muntu amenye ngo ingenza y'umunsi nayo uba uri kumwe nayo ugomba kuba uzi yuko ntaho uzayikwepera arasubi hano batahara kureba aba ni ingenza umunsi uba ingenza aho hose nturabona ko ntaho wakwepera amasura hano utanga reka nguye icyaka ane anasu aba bantu ubona mwirirwa mutemberana amanywa nijoro nabo ni ingenza uyu munsi wa none bashobora kuba nta kintu bakubwira ariko ujya umenya ngo ni ingenza kuko ari ikintu umuntu n'ubwo atakubwiye umenya ngo yo muri kiyama

nyagasani ndakwitabye ndakwitabye yarabimana imana imozi iti fayakuru hari baragita ese ni uhu waba waragejejeho ubutumwa fayakuru nu ati nama imana nageje ubutumwa ntaho ntageze kandi koko n'uhu yaragerageje yigishije imyaka magana cyenda mirongo itanu ariko abanywemeri bake cyane azavuga ati imana ntako ntagize narigishije fayukanuri umati nibirangiza bahamagare umawe babwiriritse hari baragakumu ese koko yaba yarabigisha ntimumbwire hari icyo yaba yarabagejejeho fayakuruna ma atana minna vira bavuye bati ureka da nta muntu n'umwe wigeze aza ngo atwigishe fayakura imana ibaze n'u ibyo uvuga maniya shaduzarika ninde wakubera umuhamya w'ibyo uvuga azaduha agakikirishije atubwire ati runaka ibi ibintu uko yirabikoze ninde muhamya waba uzi wakwemerera ibyo faya kuntu avuge ati muhammadu wa umata muhammadu n'ubu muryango n'abantu be nibo bazi icyo gihe nuko nagikoze faya shahaduna nibo bazaza avuge ati waburahi n'uhu yarigishije n'uhu tuba bahamya

nguko uko twabagize uma yo hagati bitakuntu shuhada aranasi kugira ngo muzabe abahamya ku bantu wayakuna rurasura areka umushahida ariko Rasulu namwe azabere umuhamya kuri mwebwe ibi ni ibigaragaza yuko rero twebwe n'abantu tugendana nabo tugomba kuba kubabahamya abagomba kuba kubabahamya icyo ni ukuri

hanyuma hanyuraho igeniza ni ukuvuga ngo umurambo unyuraho fa atina aleyha hayirani barangije baravuga bati urabonura umuntu ni umuntu mwiza ureba muntu rwose imana zamushyira mu ijuru uriya ni umuntu mwiza fa karana na byusora salama imwe y'imana ihita ivuga iti wajya bati wajya bati wajya bati iri cye cye kera yivugirayo amagambo gusa wamurura bija nazati hashize akanya hanyuraho indi jeneza

harije neza yanyuzeho faathna alaiha hair fault waat harienezayanyuzeho hanyuma abantu wajabat ubivuga anhuro eshatu hanyurahindi abantu bamuvuga ibibi auauashatsuuak intumwa y'imana muhamad salama iramusubiza ati man athnaytum aleye hihayirane wajya batirahurijana uwo mwavuze yuko ari mwiza afite ibintu byiza mwabaye umushahidi mukavuga muti ni umuntu mwiza uwo nguwo azajya mw'ijoro niba abantu bicaye bakavuga ati runaka ni uwo mw'ijoro birahagije kuba ari uwo mw'ijoro kubera ko abantu hano ku isi niko bimeze tuba turebana tunaziranye ngo atinayituma aleye hisharara n'uwo mwavuze ngo ni uwo mubi mukavuga ko ari umuntu mubi lahu nawe nwo mu muriro antm fil ard lard mwebwe murabahamya hano kwisiba ba allah subhanahu abivuga inshuro eshatu antum huhadallah fiard ahaallah fiad muabahamyaano kwisialamabahamya hano kwisiba allah muri ngenza za allah hano kwisi, kwisi za allah bivuga ngo ahakwisi byanze bikunze uja yuko hano ku isi turi ingenza za allah subhanahu wa ta'ala ubikunze utabikunze ibyo ujye uhora ubyiteguye na none imana muhammad wa sallama niyitubwira ngo ayuma muslim ngo umuisilamu we wese wahazava akagera shahida lahu arba'atu bi khair adkhalahu llahu janna uzabona abantu bamuvugaho byiza

arabuga ati wati nani nawe abiri twuma raminasi aru aniruhahidi ntabwo twamubajije umwe kubera ko twumvaga yuko babiri bahagije kuba bakwicara kuvuga ati runaka ni umuntu mwiza ndagira ngo bagaragaze aho basubi hano batahara hano ku isi abantu ibyo bakora tuba tubireba nubwo duceceka rimwe na rimwe cyangwa se tugatinya cyangwa se ntitubone uko tubikubwira ariko ndagira ngo aha ku isi abantu nabo bazaba mu ngenza za Allah abasobanukana batanu iyo ni ingenza ya kane cyangwa se ya gatanu nagira ngo tugane twarebeye ingezi ya mbere Allah abasobanukana batara ubwo ku giti cye arareba turebe iya kabiri ko amarayika bareba turebe ingenzi ya gatatu y'uko abantu ubwacu natwe ubwacu tureba ibyo byose ni ibigaragaza y'uko yomotwiyama nta muntu umwe uzazana kuvuga ngo ngo hari icyo abeshya abasobanukana batane ingenza ya kane ari nayo ya nyuma ni ingenza y'imibiri yacu twambaye iyi mibiri mureba nubwo twiba kugira ngo tubyibuhe nubwo dushaka gushimisha umubiri nubwo tuba tugira ngo usange umuntu akora ibi byose ngo arashimisha umubiri ariko ntege umubiri twambaye ni umwanzi wacu hari igihe umuntu aba avuga ati uyu mubiri se ukajya kwiba umuntu ugatukana aba ngaba iyi mibiri niyo izadukoraho aya maboko aya maguru aya maso wumva yuko wabirengera ariko ndagira ngo irembo yo muri kuyama ibi byose bizakugaruka aho bizakugaruka ni hehe ni uko wa taala aratubwira ati alyauma nahtimu ala afwahihim wa tukalimna aidihim wa tshhadu arjuluhum bima kanu yaksibun allah aratubwira ati hari igihe allah azahagarika iminwa youm alqiyama ntivuge narangiza amaboko amaguru ibyo bihimba ari byo bivuga bivuga ko allah subhanahu wa ta'ala ibindi byose bizahaga umuntu ntazongera kuvuga hazasigara havuga amaguru amaboko umunwa aba awufunge niyo mpamvu rero ngo uyu mubiri dufite ubwabo uzadushinja numara kudushinja rero ikizakurikiraho ubwo namwe muracyumva abantu nibamenye yuko nubwo dufata umubiri wacu tukawujyana mu byaha kugira ngo tunezerwe ariko tujye tumenya ko uyu mubiri ubwawo uzavuga uti ndabihakanye rwose ntabwo ibyo bintu birimo ni nayo mpamvu Allah adasome wa batara aratubwira ngo roho izabaza uyu mubiri wa caru ligiro ibaze uyu mubiri uti nimashayiti ma arayina ku cyo uyu munsi wa none mwumvuyemo kuki cyo mwumvuyemo bigenze bite mwumvuyemo twajyaga kwibanye ari mwe bwe n'ibira naryo aho yari mubwira ngo mbambike ngira ngo mubyibuhe ngira ngo mugire umubiri mwiza bazavuga bati n'imashini ituma arayina kuko uyu munsi wa none murimo kumpangara bigenzi bite hantu andi twakanarwaha ravi andi twaka kundasheni imana yatuvugishije yavugishije buri kintu ni ukuvuga ngo umuntu wese uyu mubiri twambaye twiba twangana ngo ubyibuhe ugira ute reba yababwira ko uzatwihakana uzatwihakana imbere ya arasubihano batanu aho uzavuga uti tuzabubaza duti ntimashayituma ndayina ku cyo uyu munsi wa none utuvuyemo ku cyo uyu munsi wa none uyu munsi wa none uvuze ibyo twakoraga twihishe mu ibanga twakoraga ariko uzavuga ngo andi twakanavaha nadi andi twaka kurashyeyi imana yatuvugishije yavugishije buri kintu aho kiva kikagera wahuwa khalakakum awala marra imana yabaremye bwa mbere wa ilahi turjaun kandi niwweneo tuzasubira bagaraguba allah uwona umubiri twufite buri munsi rimwe ukazaduhinduka nanone allah subhanahu wataala akongera akatubwira ati wa yauma yuhsharu adau llah mwibuke igihe allah subhanahu wataala azazura bamwe mu bantu babanzi ba allah subhanahu wataala nnar abegereza cyangwa basangisha umuriro fahum yuzauna basunikwa begereza umuriro hata idha ja'uha icyo gihe nibagenda begera u muriro bagera ku muriro hata idha jauha shahida alaihim samuuhum ikizabaho nuko amatwi yabo shahida alembo samu abiswaruhu wa jorodomu bimakantu ya maron nuko ibimwe muri bya bintu byose bizabatamazamaboko avuge amaguru avuge amaso avuge ibyo byo byose wakoreshaga wibeshya yuko utazi bitazavuga bizageraho bivuge bivuge batiri runaka n'uwadukoreshaga runaka n'uwaduturirwa mu byaha runaka n'udukoresheje amakosa icyo icyongira ngo rero isomo ryacu ritwigishe uyu munsi ni ukugira ngo buri muntu bagaraguha abasobanuhana batara mu akora byose ajya yumva ko Allah abasobanuhana batara ikintu cya mbere amureba iyo yajyaye umva ko kimureba nta na hamwe abasobanuhana batara akureba byanze bikunze icya kabiri wicara uzi neza yuko abamarayika nta kindi bashinzwe uretse kukugenzura ujye hasi ujye hejuru ujye hehe ariko mbita mfite amare kabiri ndinjira abakinjira nasohoka bagasohoka nakora iki ibyo ukaba ubizi unabyizeye icya gatatu ni ukumenya yuko n'umunsi tubamo nawe ari ingenza burya nawe ufite misiyo ntabwo burya urenga uretse ko urengana amakuru yawe ukavuga uti aya makuru umunsi urayajyanye uzongera kugaruka ku munsi w'imheruka uje kuwushinja icya kane ni abantu abantu nabo ni abantu burya bazavuga amakuru bagatanga amakuru icya gatanu ari nacyo cya nyuma ni isi tugendaho ngira ngo ni icya karindwi cya munani iyi si tugendaho nayo izatanga amakuru aho Allah arasa umuhanda batahana tubwire ati yawumatuhaditu akbaraha الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها isi nayo izatanga makuru nuvua ngu isi nayo igomba kuzatanga makuru ikavuga ibyayibereyeho buti yasengeye hano yasambaniye hano wibya darukoyai isi igomba gutanga amakuru bagaraalasbirnyar ibyo bintu mvuze byose hafi birindwi cyangwa birindwi cyangwa se umunani bigomba kuzatanga amakuru urabona ko iyo ugumye ukagwa mu byaha iyo ugumye ugakora ibyaha urabona Allah uzakira umunzani w'ute urabona Allah uzamuka ipfute icyo ntibasabaga rero ni ukuvuga ngo ibintu ngo uhaye gerageza umenye ko ari ingenza kandi umenye yuko ejo mu kiyama ibintu bigomba kuzavuga bikaguhamya bikagushinja bikavuga yuko niba wari mwiza wari mwiza nimba wari mubi uri mubi reka rero twegumenya kongera kongikanye ibyaha twe kuba mu bantu bongikanye ibyaha tube mu bantu bavuga ngo umwana nkoze icyaha twambaye umubiri wa kintu gukora ibyaha byo n'ibintu bizwi nta waba ukubiri n'ibyaha kuko umubiri niwo ariko noneho ni mureke dutinya imana tujye tugera aho twicuza imana tuyisaba imbabazi itubabarire ku byo dukorera tuyikorera ari amanywa ari nijoro ku ntema zayo tuyisaba imbabazi iravuga iti uduhoni asitagi burakumu nimusabe nzabaha ikindi kandi munsi y'imbabazi nzababariza reka rero ndangize nsaba abasuri hano batara ngira ngo imana mukuri ibyo tugukosoreza ni byinshi turagira ngo tubabarire mukuri hari ibyo dukorera twihishe